Ikigoryi. Mukomeze ijambo. Data we, mukuri byajya agashaka ndi agashaka data kuko umuzehe wavuga ngo umuntu gusohoka ariko ry'umunsi umuntu ibintu umuntu azabivamora ariko kurya kuko ndiho ndikura amakara inyanya zabuze. Zari zica umuntu. Juga! Yo! Juga! Yo! Salama! Eh, uraje? Ndaje sha. Mwani nawe nabuze, inzara iri kunyica, nabuze utwoye. None kananje ngo tujye kumanza turye. Ugeze iki mwani, ko ndikubona muzehe nta n'ikintu yatetsemo. Nanje ibintu byancana. None ubwo. Aha, ahubwo ndibutse. Eh, Tujye kwiba nyine. Papa wari. Nawe nawe uri. Kuri za gahunda ahubwo. Ubwo ariko sigamu. Hano ngaha nabonye ibintu by'amaka. Hari udufaranga muzehe yasize. Buriya kamwereke. Nyine. Kanze areba wowe mubi. Nama nasize kujya tuje abandi ishaka kukurisha ihera ku rugo. Reka Ngo tuje ushaka ko duhera hano. Amazi duhera hano mu rugo. Iwanyu. Duhita tugera iwanyu. Ahandi hose duhite tubirangiza. Mu rugo? Hose nyine Mu rugo bose turashaka. n'abasizeyo. Nyine turashaka kujya. None se ahandi aho tugiyeho ntabwo ari. Bariyo. None se. Reka tubanze duhere hano. Turahera ku cyugo. Mu dufaranga twa muzehe. Amafaranga yuraje kuyafata mu nzu, reka duhere ku murongo. Reka terura akababura niko kambere mwa. Nyakababura. Iri kotsa, umaze guteka mwana uri kumbwira ngo mwariye. Magana abiri ufite ibiceri byiza. Uretse wowe nanjye iki kintu ntagihenda. Kiri kugaragara kare. Weho nta kindi kintu kiri. Ndi kukureba. Fata iyo sahani. Ndi kukureba. Tugende nibi. Iri kotsa. Mwatetse. Tugende. Mwatetse. Muzehe yatetse arabijya wenyine. Mwatetse. Tugende. Ariko mwana muje murandebera. We muje murandebera. Muje murandebera ngo njye narabyaye. Narabyaye, naraturaze, narubatse. Ingegera igenda mfata amafaranga. Sindi kubona amasafuriya yajanye. Sara amasafuriya? Ayiga mana kuko n'amasafuriya yajanye. Ibice byose yajanye. Mana ma ndamutema. Ngaho ndebe. Reba izi nkweto zigiye kunyagirwa, ingegera y'umuhungu. Yananiwe akazi n'ibintu byose yarabirana byahano. Ariko uretse arambona akazi ndebe bazariye yaba yanatetse ariko se kanateka. Kwajya mfite ingegera nimbabura yayijanye noneho. Umufuka w'amakara uzi ko ibyo bavuze ari byo kuri. Ikijerekani cy'amavuta ntayo. Ariko uriya mwana arananiye. Ibiceri byanjye si nasize hano hejuru bibiri. Ariko mani irangegera ariko mani njyewe nziyahura babibona izingegera njyewe nziyahura babibona. Uyu ngegera ntabwo anahera mu rugo. Niyo yagira uti urugo rwanjye ntabwo arutahamo. Ntabwo arutahamo. Tugiye kuyasindira. Tuba twa karori twari turyoshye we. None n'agasosi. Ko ndabiriye numva aho bigiye. Ntukanze nkwereke pe. Ngo dusigaje ibintu 2000. Hari igikorwa cyo kwa Nyakanyange na Fili. Twaje kukireba unaranyigisha n'uburyo batereta. Ukuntu batereta. Uri kukibwira fuck you. Za fuck you nayizaga mu guteka. Harimo kumubuteye umutoma ahitaga kwemera niyo yaba yakwanze. Ahitaga kwemera. Nubwo tugende. Niyo mu rugo banadufata dufate kare twanagamaze. None ukagenda ukakibwira ngo uzamwubakira inzu mu mutima ifite na wese. Ubundi twategamba uraje urambwira dutama twamubwira. Ariko ntuje uramvugamo. Uwaje uragenda umubwire. Ibyo nkubwiye bari byo umubwira. Mbese wonja ndaza twamubwiye mite nsubirenze nk'ubu nkubaza. Uzi ngo uzubwire ibindi. Umva rero ariyo noneho tuwunzanye na hano utazi nimba ari tumanze tuhengeze tabaye nje mwakure. Ziko nyine yitwa Kanyange. Kosora imwoka byara ngo yitwa Kanyange. Ariko sha mfite ubwoba. Reba. God have mercy upon us. Uratangiye. Nako niwe waje gutereka. Ugiye gutangira kumubwira. Kugiye kumubwira. Nakubwiye ni weho. Icyo ugiye kumubwira cambere. Urukumva? Icyo ugiye kumbwira nyine. Ugiye kugenda umubwira ati ukumva ngo bite nyine nawe umubwire ngo uko ndi kubona ugiye kwitega ugiye gutemberera ugiye gusenga se ariko umunsi turi ku cyumweru ugiye gusenga se noneho nurangiza unkubwira ibintu kuko ubundi mbikubwirira rimwe ntiwakwibuka. Oya reka mpahagore reka mbikubwirire rimwe uzashobora se kumbaza uko wibagiwe. Tugenda rarambwira ujaje uravuga. Kandi ari mwebwe mushaka kuganira ndaje kuguteretera nzagufasha ku jewe nawe. Wewe nawe nyine. Ninde kugira ngo cyaje twari turi hirya kugira ngo uravuze ngo gusa turaba turi kumwe. Oya nje ndaguma hano uzazamubwira reka nsohoke ushaka n'akandi kantu mubesha ngo reka nzana aka kantu hano uzundi baze usubire weho nje nawe mahera karindagira. God have mercy upon us. Nese ko nsuhuza nkabona uri guhunga. Nsuhuza nkabona ukugiye. Uri kandi ndaje. Ariko mana kuko ubu kubyara ingegera nkiriya nishoboye no kuza guhinga nishoboye no kuza kunyitira ku biti ariko se ubundi ko ndi kuvuga gutya ibaze ndamutse igiti cyabyo cy'amapera yayaciye akajya kuyagurisha. Nukuntu naravuze ngo mfite abashyitsi b'abazungu bari bazaza kugira ute kunsura nk'aba mapera aha kambireke. Igiti cyanjye siko kiri kunyeganyega ariko wasanga ari umuyaga da ariko yarashishe mana we. Abazungu ibyo nabwiye nta rwa rwanjye ntabwo yagurishije dore nka ririya uriya muzungu umugore azarya ririya babana be bazarya nka yariya yari hariya umugabo azarya ruriya urwo yaje ntabwo nzabura icyo kubakiza. Umva we ndavuga umva harya uruwo kwana nuko rwafukuye iyo uza kunsaba nasanze udahari burira mu gice giye usutu tubiri gusa tubiri gusa ndagukoma uri kuja urambona mana koko ye urakoze nimba tuza sha nasiko umva ndakujanira ma papa rankubi uriya wamahe uringara ujya kugenda wa mukobwa umubwira ati ndagukunda ari nje ubivuga wewe urabimubwira ngenda umubwira ngo wewe uramukunda genda umubwire ngo njyewe njuga ndagukunda ariko jaba ari kugorana wewe ugenda umubwire none urangiza umubwire uze umubwire utuntu uje kumubwira umva unamubwira ati nzakubakira inzu mu mutima ufite nawe se ntabwo uzongera kunyahanza ndagaruka genda ngwiki God have mercy upon us. Nyine naringarutse nyine uriya muhungu uri hariya tuzanye ariko mbwira ngo nkubwire ko ngukundaga. Kazera Nje ibintu byanyobeye ahita mbwira ngo ngwiki buriya nacyo musubiza ngo genda umubwire sinzi ibintu wabyigiye. Uje nize gutereta, ni byiza muri kaminuza nubwo ntize. Urareza mubwira ngo uramuhunga, arambwiye ngo nze nkubwire ko ukunda. Nakubwiye. Ahita ambwira ngo ikintu, tumubwira ngo byakaze mikino nziza. Reba ukuntu uri amaheru. Ntabwo nshaka ko ari wowe uvuga ngo ko ari nje uvuga. Uri kugenda ukavuga ngo uramuhungu, genda uvuge weho, wivuge. Mvuge ngo weho njewe? Weho wivuge, nje ndagukunda, uvuge ngo nje ndagukunda. Kumubwira ubwo biragenda gute? Ngiye kumubwira gutya, mubwire ngo nzagukubita urushu mu mata y'iroza. Bya bindi by'iwacu ngo nzaguswegengeza. Eh, nibyo umubwira, ngo genda kandi genda umubwire byose, kandi ntagende na kimwe wibagiwe. Twitahira nifitiye ubwoba. Urasubirayo nka rimwe cyangwa byose noneho reka mubwirire byose, ubimubwirire. Igice carimwe. Reka mbikubwirire rimwe, ujye ugenda byose ubimuhuruturire, utaragaruka uruza turagenda, noneho uhite umubwira ngo Ariko twajana. Uzamubwire ngo Twajana. Umva se, ziba umugeni umubwira ati: "Nzakurinda umunuko wose, nyikubakire mu nzu." Ibyo byose, izo si nizo mitoma mwizi. Umubwire ngo nzakogereza n'ikibuno, ariko uvuye. Mama, ndi gutinda. Rukundo, ngo ugende ihute ihute, n'ikibuno ucibuke. Yewe, ndagarutse. Wamuhungu wasaze. Uriya turi kumwe, ibyo mbwiye. God have mercy upon Narambwiye uriya turi kumwe ngo nkubwire ngo ndagukundaga, ngo njana ngo ndaza nkubwire ngo fuck you, ngo nje ndakogereza ngo n'ikibuno, ngo uzahita unkunda. Kandi wamuhungu ntabwo wuzuye. Ubundi ufite ikibazo. Ugiye kunyica. God have mercy upon us. Ufite ikihe kibazo? Nyine ibibazo nari mfite, turi kuzaza kuri ko tumwikiza uriya muhungu turi kumwe nawe unyohereje. Nta kintu wabwira baretse nkuzirikire muzanire ibyo, asubira andeba ku mapera yanjye, jewe amapera yanjye. Wambabarira koko, ndapfuka. Haguruka, sawa sawa, nta rusoni ku mapera yanjye, tugende ture maze ndebe jimbara abantu we ngarere ko ndi amapera rwangire amapera, ndavuze ngo ihute, waba usawe je nta. Nakubajije ngo ufite ikihe kibazo? Urakonesheje amategeko. Baranjye noneho. Uriya twari tuvuye kugurisha ibyuma, undi gusobanura uko byagenze, aranyisha ngo kwa Kanyange habagayo umukobwa mwiza. Ubundi garuka hano ugereye. Garuka hano. Oya, ngaho mbwira ngo byagenze bite? God have mercy upon us. Uriya turi kumwe arambwiye ngo nze nkubwire ngo ndagukunda. Ubuhe? Uriya ntabwo wari kubona ndi kunyanguza, nibwo ndagenda. Sawa. Ewe, abapfe barihuse pe. God have mercy upon us. Njye ntawe ndimo. Mfunge ngende, nta kundi. Dore ubu ngiye mu ishyirahamwe. Wa mukobwa wanjye sinzi aho yanyuze, niba yarengeye he, ariko nicyo kigero arimo. Buriya wasanga yaragiye muri korali cyangwa akaba yagiye gusura udusore bangana, ntawamenya. Ariko buriya kwifata nk'igira gukoteza mfite umugore n'umwana birambangamira. Kiriya gikobwa nakibyara ari kimwe, ko kitansuzuguye kuva na mbere, aka gahinda ariko ndamucyaha, arumva. N'ubundi kuva kera ntabwo yakunze kunaniza, ariko ibyo nzi cyo ntabwo wajya ahantu habi cyane. Kanze ngereho ndebe mwishyirahamwe, si ubwo ndasohokanye ndayafite, ndi kumva agakirimo, kandebe nisomere n'agacupa, ndebe ko nakwibagirwa imiruho y'uriya mugore. Dore bya bindi abahoze bari gushaka cyangwa byiba. Wewe n'uyu none biboneye mu kanya. God have mercy upon us. Murapfuye, murashize. Gutangira kudutera n'ubwoba. Ariko muri kujyana abayobewe, wewe nzuga yuropa kati, buriya mwebwe mufite ibibazo buriya. Ari kudutera ubwoba, utangiye kuza amatiku uri kuvuga ngo agushireho. Ufite uri kumbona ukambona gushaka ngo twibye, ngo twibye, twibye abantu bavuye gusenga. Nzi muri kumpakanya nje muri tuvuye muri misa ya kabiri, mundusha ibintu umuntu uvuye muri misa abaye. Zingama amata nkwereke, zingama amata nkwereke, ntabwo batuzi Kuki muri amateka twakoreye hariya. Ikibuno cishingaga amabyi batari bushobore kugira ngo. Gafata gashira gakubita sha. Weho. Uko. Mfata ndabifashe byose. Fasha amahero agiye kundusha imbaraga. Nabishitiye ntabwo kirangura. Nabishitiye. Ndakujana kwa urukumva ku mapera toragura. Nakubonye pe. Harisigaye. Nta rusore ngiye ku mapera yanjye. Ku mapera yanjye nta busa. Jeje Yabaye nka data rutamuza gukomeza gutarama yabaye nka data. Komera cyane. Nakubonye. Mukomere. Ntabwo None si kwambwe ngo hari umusore bari mu rukundo kandi kubona yarakundanye n'umugabo byagenze. Yakoreye n'umugabo. Urambwira niba urukundo rwa yari yakubwira urw'umukuru rw'amapera yanjye. Zanaho. Nawe ugiye kwifata murandiha amapera yanjye. Ese umukobwa wanjye ahahe ne kurya? Sanze ari mu giti cy'amapera nta rusore. Amapera yenda abazungu haruro. Mu giti cyanda ingagi. Uzi ngo muranyira. Wa mugabo ko twasangiye akabisi n'agakoko nacyo twapfuye. Mu giti cyawe si ukugenda agashikira sa. Ikibazo umva ni cya giti cyanjye kingwiza amarumbo. Cya kintu narasigiye abazungu. Ntabwo uzi ko mfite umukazana umuntu uza umukwe muzungu. Umukwe muzungu ariko si koko ni amapera cyane iki. Uretse wumva ko atari cya giti naho rimwe ndebe. Oya ere ndiguhaye nawe byakuryohera. Umva. Nama umva. Ibintu byo kuzaza. Umva unyumvire. Ibintu. Niko ngagiye. Umwanya waje komera. Komera. Nutuba mu rukumbwira ikimwe. Je ko mapera. Wewe n'umukobwa wanjye mu kwagukemura ibi. Yabaye nka data rutameza abiri. Nese nanjye ngiye kuzira ibyo umukobwa. Ngambwira kuntu biragenda rero. Nese hakonje. Ubu nazanye kwanze namaze kukugeza kwa swa. Itoni. Nda si urukundo abara urukobwa rwawe. Muyace. Umunara yishura. Witonde amapera niba ndari ndayari. Muzi ko nabakubisha muranyira. Je muranyishura amapera yanjye. Witonde. Ha. Akira nawe burarya ariko. Burarya iki giti cyawe. None njye umuko ko yaramaye ibintu byiza. Sico bagifashe bate. Ubundi kera wajyaga kubanyaga mu mukatika tugahuruduka hepfo ntawagufasha. Cyagiye gipfa guhuruduka. Ibyo nabyo fatura biha ya hene insizo nziri. Iki? Ngamunyisha amapera yanjye ariko. Papa wanjye byakikande ku. Uzi ngo hano uzi ngo yahava. Ha. Uzi umukobwa wanjye ntabwo wavuye kumufata ku ngufu. Kabaje ntabwo kumufata ku ngufu. Ja. None ubwo ngo ikibazo harya ni insobanura ne. Mbwira. Ngo byagenze bite? Ntabwo nari numvise neza. Nari nshonje, nari mfura. Umukobwa wawe uyu. Mufatiye mu giti cyanjye cy'amapera. Urukura ko tukiyarya. Oya. Umva nkubwire. Kwa kugorana. Uri inshuti ndi inshuti yawe. Ndabizi niyo mpamvu nanjye nanjye kumujyana ku murenge. Na rya cupa yindikishije kwa Dona tuzi ko naryishuye. Ese tugiye gupfa amapera koko turi abantu babaga bakize? Ambwiza ukuri mwana. Dupfa amapera? Yakurandamiye nari mfuye. Mu nda hagiyemo akantu ndamiye ikiyoka. Keretse niba nanjye urampa amata niho ndamureka. Icupa nzarigura ndaryemeye dore urarandamiye nari mfuye. Nshaka amata ya mata yawe niba urampaho ndemera. Tugiye gusubira nayo mena n'ibindi nka bine ndamira iki kiyoka ndi kumva kikiri kwigaranzura mu nda. Nsezeranye nyine kurama amata yanjye. Amata? Shatora tutaga. Nata cyangwa umukobwa nanjye mushana. Ayo tonde. Akundeka nkubwira ndapfa ubusa. Ngiye kukubwira ibintu by'abagabo kandi bya nyabyo. Banza umuzito ariko ubusa. Erega ubu ngubu n'ubundi byamaze kumenyekana. Sibyo? Amuhambura. Mayi nka data. Kwagera bari gukanyaga intare. Usise intare uzo rugufa. Avuta munyicira mu maso. Ntago namwica ndamwica. Tamunyicira mu maso. Nusa ari kuja. Kuma. Mayi nka data. Ese ngaje. Nje mwishure naburare. Ntabwo wamureka ngo agende aje ko ari no kunkaragira n'utwo tuyuzi ngera mu rugo ndakubita ikintu umuntu. Mbese gera shama ariko nawe mureka agende. Kujurira amapera abantu. Nsanze na nyoko nawe uri. Genda urateka binini ndasigara ndikubidira ingano y'umugabo. Ngaho nambwira kandi hasiye namwe. Ariko nawe nugakabya amapera koko turi abantu babaga. Ubundi twa mapera iri iwacu twagahagiye. Ako ntungoye no kubona wamwiziritse hejuru y'amapera amaye nka wa mugabo we. Twumvikane. Yari amapera si imituku, kari amapera g'umweru. Ni amapera. Kajya gusa nk'abazungu. Ruzimba ye ryari na pome cyari n'igihaza arashyira mu nkono ukagereka ku bishyimbo. Utangiye kubera murekuye. Oya, ariko rero tuzaba turavuga ibintu by'abantu ndanababaye umuntu ubumuga kubona mugenzi. Hey! Erega Urababaye ku mapera ganje. Oya, utantunga urutoki. Sumvise ngo inzoka yawe urakize. Have utantera umwaku, have utantera umwaku, sibyo? Ni ukuvuga ngo utazana ibyo kuzirika ukagira ngo nje byananiye, sibyo? Ngaho ibyo wigize amaso ndebe ko. Tanzana ibyinuza ubu ngubu, sibyo? Mva nkubwire rero wa mugabo, tworoshye ibintu. Ehe. Si amapera? Eh, na Si amapera? Yego. Si amapera? Ayo nka data koko amapera, niko mbwira ukuntu tugiye gupfa amapera turi abantu b'abagabo. Mbwira ukuntu tugiye gupfa. Ubundi twebwe amapera twagarekeraga inyoni zikayamira mu giti rwose, amapera bikarangira. None ngo amapera dupfa amapera koko, ndababaye pe! Izina ry'Imana nta banga ririmo, urambabaje rwose. Amapera narakuguriye inzangwa, nakuguriye amabyera, umugore wawe yarabyaye ngo ahembe amapera. Uzira ikindi? Uzira ikindi? Uzira ikindi? Utantera umwaku. Uzira ikindi? Oya, sibyo, have. Rwafuka, uzira ikindi? Oya, mbwira ariko. Uzira ikindi? Utantunga urutoki, sibyo? Vana izo njaba. Guhera aka kanya. Ntaruvuga. Guhera uyu munota. Uyu munota si bigiye kugenda Okay. bite? Njye nawe umubano twari dufitanye. ku mapera, umuntu w'umugabo amapera. Umubano twari dufitanye. Ndabaye nka data Do. wanjye. Ndayivuye imbere yawe, umubano twari dufitanye. Witonde, witonde. Umubano twari dufitanye. Amapera. N'undi munsi. Ntari ubwo kantoragure tuno tuntu nujanira ihene. Mpereza n'ibintu byanjye. Mpereza. Rwafuka, mpereza. Ariko si Rwafuka, mpereza. Abaye nka data. Gaje ishakoshera. Jameze ko tutakiri n'inshuti. Rwafuku. Do. Pfu! Ndakuvumye. Ndakuvumye Rwafuku. Uzamenya aho navumye, sinavumye bake. Na kaka naramuvumye wa. Mukomeze cyane. Twagiye. God have mercy upon us. Yatandutse mwa umuntu wadukurikira. Uri gutekereza iki? Uzi, reka ntahe uje, ngiye kuja mu rugo. Twakoze amabara menshi kugira bamfate nje nyine wambaye nyine ngiye gutaha, nawe utahe, ubwo tuzahuza ejo, ubwo ndakubwira God icavuye. have mercy upon us. Kandi mwana mushaka mutahe. Wibuke ejo ni gahunda. Ejo tuzongera tuje kwiba. Aha nta twagiye. Kugira uzerera cyane. Uyu mwana yabaye ikikore. Usanga barwubise, dore baruvuna, dore nta nubwo rugwagarara ahubwo mfashe. Umva se, umuntu wamukubise ndamuzi, namunyuzeho ndamutabara, nanje yaranyishe ndiruka. Tugende. Zana ukuboko ngufashe tugende. Waba urahazi? Iyi ndahazi. Tugende uhanye dore. Nubwo ntabwo gihagarara. Nacyo ni kigenda. Itera. Ariko muzehe, ubu ngiye umuntu abaga yaje kanaje muri ibyo, none ubu ngubu wavuga ngo bagumaze iki? Kwebwe uri kugenda nta kintu. Ubu rero muzehe, nawe rero turavuga ibi n'ibintu tubisubiremo, ubu ntacu umariye. Bazatwa umuntu akaja kwibera imbogo ku muhanda. Ubu inzara yose. Ubwo yuko nta n'ikintu bicaza ibijya ubona size umunyu ni rwagunze. Muzehe, kuko wambwira ngo ubaga wiri uri gukora iki? Utangiye kureta muzehe, nakoze iki? Ese muzehe, ko naje mu rugo ngo saa sita nimugoroba nkabura ibyo kurya, ngo nta ye ibyo uri kuvuga urabizi? Urabizi? Ndabizi. Okay. Kumfasha Ibiryo. kuko nakoze iki? Ibiryo. Ibiryo. Hariya tuhafoto. Umwe. Tuhafoto. Ibiryo. Shaka ibiryo. Kaze nguhe ibiryo. Kaze nguhe ibiryo. Amafaranga yacu. Amakara rero moya ari. Ndagukoma. Sha, amakara, amasafuriya, amafaranga yanjye urayampereza. Uriya muhungu kwa gerageza wabimbwiye. Kwa musore. Niki cyamukubise? Niki cyamukubise? N'uyu wamukubise, n'uyu, uyu niwe wakubise uyu nguyu. Abana ba umwana wawe. Uyu bamukubise, uwo mwana yamukubise. Abacu bamukubise. Uwo muhungu. Kuri kuvuga ngo bamukubise nyine. Umva. Uyu yamukubise. Muzehe, dore ni wowe undi wambwiye ngo Cyarumo. Ni wowe undi wambwiye ngo uja kwiba ngahera uja kubishyira ku rugo. Wakubise. Uyu wamukubise. N'uyu wambwiye. Ikindi cyane. N'uyu waje hano n'uwo ndi kwa gerageza wambwiye ngo ija kubishyira ku rugo ni wowe nyine. Eh, niki mwajyanye amakara kwagura? Hano. Umva nyine. Icyaro cyane kirankurikira nyine. Nyibire kwitembera. Zero amaseho. Urumva se? Fasha ahubwo kiri kumbi ufashe. Rambika hasi. Gawe nawe. Ujya ugenda. N'uyu wamukubise. Yamukubise ndi kureba nanjye nyirukaye no kunkubita. Wowe nari kumukandagira ku bitugu n'uyu wamukandagiye. Nari wowe mukandagiye. Ntabwo ari wowe hasi. Nari wowe. Umva. Dore kiriya turakibura kigenda no guha. Ibi byana rero nimba ari n'ibyawe nimba ari n'ibyana. Rero sanze bamugondeye mu nsina neza neza gusa baramuhinahina. Mugiye kugira tumuvuze neza. Reka naba tumanze tume bajye gute. Tubarembye. Wereka tubahe ibiryo. Bose tubajyane rimwe. Tubahe ibiryo. Tubahe ibiryo. Oya buriya. Uyu. Amafaranga yanjye ari. Amafaranga yawe. Shaka amafaranga, shaka amakara yanjye mwajyana. You get it?